turabasuhuje bakunzi ba radio na televiziyo ikamba, muri kumwe nanjye Jean Paul Ntagara ubifuriza ibihe byiza. Ngo abanyarwanda barimo guhatirwa kuva mu mazu yabo ngo bazajye mu myigaragambyo karundura nk'imwe yakozwe kuri Majoro Rose Kabuye na Lieutenant General Karenzi Karake yo kwamagana iyo myigaragambyo niyo kwamagana amagambo Kisekedi yabwiye Kagame ngo kugira ngo bamwereke kandi bereka amahanga ko Kagame akunzwe n'igihugu cyose bitandukanye n'ibyo Kisekedi yavuze. Umwe mu bo twaganiriye yagize ati tumaze igihe twaratawe na leta nta muntu n'umwe utwumva, dusengerwa, inzara itumereye nabi, nta bufasha, nta kazi gahari, nta bushobozi bwo kwivuza no kurihira abana bacu mu mashuri. None babonye bagiranye ikibazo na Kongo ku nyungu zabo, babonye kutwibuka nabwo ari ukudutegeka ngo tujye mu mihanda. Asoza agira ati turabirambiwe. Hanyuma rero ahangaha nyine akaba yambiye uko ngo bategure imyigaragambyo ariko nari nsanzwe mbizi. Diaspora rero nayo, diaspora nayo ngo bayimereye nabi ko igomba guhaguruka aho bari hose bakamagana Kongo Kisekedi, umuntu wese cyangwa se umuntu wese w'umunyamahanga uzagerageza gusobanura uko ibibazo bya Kongo na gatsiko ka FPR bimeze. Ibyo bakazabikora bifashisha imiryango nkayibuka n'abandi bajya berekana ko Kongo icumbikiye abasize bakoze genocide. Murabyumva? Nguko abanyarwanda ndabakunda rwose. Abanyarwanda batwandikiye baratubwira bati nyabuna tubwirire abantu isi ko ibyo bintu bari gutegura ntaho duhuriye nabyo, iyo myigaragambyo bashaka kutuzanamo ntaho duhuriye. Reba ukuntu bamaze iminsi baradutaye, nta n'umwe utuvuga, turarengana inzara igiye kudutsinda muri uru Rwanda. Barangiza babonye Kongo ibavumbuye barahagurutse ngo baje kwamamaza ngo tujye mu myigaragambyo. Mbibutse ko diaspora hari inama, hari ikiganiro kirimo gutegurwa, byaratangiye, ntabwo ari ibintu by'amagambo, byaratangiye muri ibuka mu Bubiligi. Barimo gutegura ikiganiro ngo kizavuguruza icyakorewe kuri televiziyo y'Ababiligi kivuga kuri ibi bintu bya Kongo n'u Rwanda. Bakaba ngo ibuka mu Bubiligi ishaka kwerekana ko nk'uko nyine bimaze kuvugwa, kwerekana ko muri Kongo u Rwanda rutazihanganira ko Kongo icumbikiye n'abasize bakoze jenoside. Oya, nta kibazo, tuzabaherekeza kwamagana bihore. None se Ababiligi ko bavuze bakajya kuvuguruza ngo natwe duhari, tuzabaherekeza yewe, ubwo se byari ikibazo? Ibyo bavuga ko biri rwose Ababiligi, ibyo bavuga baranavuze kandi ibyo bavuga ni ukuri, ni nabyo twirirwa tuvuga. Ahubwo tugomba kuzakora n'ikiganiro mu Gifaransa kuko ibi bintu ashobora kurara atabibonye, ariko dutegure n'ikiganiro cyihuta dusobanura ibintu turiho turavuga ahangaha n'abandi babimenye. Sinzi, ndumva tugombe tugitegure mu buryo bwihuse, tubwire na Gisekedi, tubwire n'abo Babiligi ibintu n'agasuzuguro, kuko ntabwo bazakomeza batwika inzu ngo bahishe umwotsi. N'isoni erega, yewe n'isoni ziri kubakora. Iyo urebye amarorero bari kugenda akorwa kandi bakavuga ko harimo akaboko k'agatsiko, uranabiteye isoni kumva Gisekedi yavuze biriya? Uyabyara bimugeze aha ngaha ajya atabakore bariya ngo umwanzi umuha amata akaruka amaraso. Ni amaco kugira ngo basisibe na biriya bintu by'uburozi bigaragara ko ngo bishobora kuba byaratwawe na byarakomotse mu maboko ya mushikiwe. Niko mbyumva, sinzi nimba nawe wakurikiranye, ashobora kuba ngo kuba byaraturutse ngo bikururana, ariko nkumva hari mu izina rya mushiki wabo, sindabimenya neza, ariko niko amatwi ari kunshyira. Hari umusaza twa tumaze kuvuga, ni amaco yo kugira ngo bagende batwikira amabi bakagenda bikoza agati kwitako cyangwa se mu muhogo. Mu by'ukuri agatsiko kageze aho karindimuka, kuko nta jambo gafite aho gakorera hose, karahanda urumva rero gutitizwa. Urumva Jean Paul, mu by'ukuri kariya gatsiko kabayeho karidoraguza, gakora ibintu byose, karabeshya amahanga arakayoboka rwose arakayoboka aragaheka,
ariko nyine nabo bari bafite aho bamukanda baramukandaga akajya kwiba akazana ni ukuvuga uyu munsi nta kibasha gukanda arakanda bamukanda mu by'ukuri ubona ibyo ari gukora ni ukugenda twikira iyo amaze kubona yambaye ubusa ashaka undi muvuno biriya bintu bya manifestation rero ntacyo bivuze impamvu ze ni iyi ubu ngubu urareba batatangiye guhebeba ubundi muri Congo baragenda ngo za 2007 1997 1996 bakagenda bakica bakaririmura bakagaruka nk'uko Mubaraka yabivugaga ni ibintu biri kugenda bigaragara agaho akahugu ka Congo kare kabaye karima k'igikoni aho wumva umuntu ashobora kujya kuba etama ni chef d'état-major arya kajya kuba chef d'état-major mu gihugu cy'undi akaza agahiga abantu akabica akavuga ati nani mpamvu rwose twabamazeyo vuga ngo bamaze abantu muri Congo isi yose ikabirebera igaceceka akavuna umuheha akavuna mu kindi gihugu abakongomani bagapfa bagacece ku uyu munsi bigakomeza bigakomeza sinzi umuntu nigeze kumva avuga ngo ikisekedi n'igise kiramwaza ahubwo se umugabo uzi ubwenge nkuru yangwa mukuru urabona yari kujya kuri icyo ku butegetsi agahita atangira kurwana n'iriya nzoka y'umugome yari imaze gutangatanga ahantu hose ntabwo byari gukunda yagombaga kumwegera akamujya iyo ushaka kwiyegereza umuntu burya n'umuroza kurega ari uko mwasangiye akazakuroga akazakuca mwasangiye ntabwo byakisekedi yabanje kumwiga areba abaturanyi ibyo naraye mbyanditse aho amenya inshuti ze amenya ahantu yagwa arangije amukubise umwereka wa wundi wa rugondi ihene umwereka wa rugondi ihene wikunda ku wigeze kugiwumva ibi bintu muri Congo kuva za 1996 impunzi zijya kwicwa abantu bose agatsiko na shebuja wako bajyaga bajya muri Congo nk'umuntu winjira mu rugo rw'umupfakazi rutagira umuntu urucyaha bakagenda bagakora ibyo bashaka bakagaruka ibi rero ni agasomboroso byararangiye ntabwo byakunda ikigaragara ko yatsinzwe uko iyi ntambara ntiteze kuzayitsinda ntishobora kuzayitsinda ntibibaho na rimwe mu buzima nta nubwo izagaragara ntizanakomeza ni bya bindi rero byo kugenda bapfundapfunda imitwe kuko gutsindwa kwayo kwa mbere abakongomani bamaze gushyira hamwe bamaze kubwirwa ko ibyo agatsiko kagiye kavuga ngo dukurikiye abanyarwanda dufite abavuga ikinyarwanda bagiye kuvugira abantu b'ikinyarwanda uyu munsi aho atsindiwe ni nabyo ubona n'iyo manifestation iri kuvuga ari uburyo bwo kugira ngo bamanifeste baye bajijisha abanyamahanga burya perezida yavuze haba habaye ibitegeko buriya yavuze ati mwa bakongomani mwe désormais abanyarwanda ni bashiki bacu n'abavandimwe bacu nta kibazo dufitanye n'abanyarwanda ikibazo dufitanye n'abanyarwanda ni umwicanyi ni umukriminele n'agatsiko ke biriya byamaze kuba itegeko nta muntu uzongera gukubitwa ubwo ngo ubu wagiye gukurikiranwa agatsiko na ba nyirako rero abanyarwanda na plutôt abakongomani bamaze gushyira hamwe bamaze kumenya umwanzi uwo ari we 99% bamaze kumenya ko barwana na bakiringi mashini bakozwe n'agatsiko ka ari kayobe na Perezida Kagame ku buryo kabisa uyu munsi isi yose yabibonye n'impumyi irakabakaba ikumva ibyanditse numva atumva arareba ibyanditse kuba abantu benshi bamaze gufunguka ni ukuvuga ngo katsinzwe nta gisigaye ijambo yavuze mu by'ukuri ijambo rikomeye buryo umuntu iyo ahagaze hariya akavuga ngo wowe ntagara uri umurozi uri umwicanyi ntacyabagusigiye ni ubwa mbere numvise umuperezida yifatira umuntu ku gakana akamukwega amatwi akamuzunguza agakubita hakurya nanjye rwose ni ubwa mbere nabyo ni ubwa mbere arangije rero nyiramwiza nimba ari ba David nimba ari bandi ngiye maze kubona nimba atari Kagame nimba ari David maze kubona ari benshi ntabwo akiri umwe menya w'abasimbura
arangije gihari arikangata nka yambwa iri kuntuze ku kirembo yumvise umuntu kamukikamukikamukikamuka kandi zi kutari bukurya uji wabo wayo niri bukurya ikamuka yarangiza ikazinza umurizo ikigiranye arangije ati hari haragiye hariya nawe aravuga ati ati insina ngufi ati ntawe uribuke Go banana rivuze ngo you know go banana rivuze ngo we ni mbizironge ngo yandiko ibintu biraho ngaho ngo yagize insina ngufi se insina ngufi yabaye insina ngufi ryari ubwo ko yabaye igitsinsi cyayo inguri ntabwo akiri n'insina kuko insina ngufi irakura igacibwaho ikirenge ikazamuka uyu munsi yamaze kuba inguri y'insina ntabwo inguri nayo bamaze guca nk'umutumba niyibora inguri ntabwo ari inguri batema munsi ntabwo ari insina ngufi yabaye inguri ntabwo rero ishoboye gukomeza rwose nta mpamvu ntabwo byavure wavuga ibyabo ntabwo yagira gusa ubona ari ambiyansi iyo turi kuvuga ibintu bya Kigali bigeze muri ambiyanse twarateye amatsiko twaravuze abanyarwanda barumvise icyo nemera cyo n'amahanga amaze kuyibona uribuka muri 1997 bajya muri Congo purito bajya muri Congo bakatera bararirimura nk'umuntu ujya mu rugore rw'umusumbakazi cyangwa iki bakajya i Burundi bagatera bakaririmira n'ibihugu bindi uyu munsi nabo bamuhagurukiye bati kudakubita imbwa byorora imisega ntabwo ririya jambo giseke yarivuze adafite atabiganje yanarivuze aseka cyane yapinze abantu b'amadiabure bakora ibintu diabolike ntacyo atavuze ubusize Kikwete igihe bagiraga ibintu by'imishyikirano sinzi niba ubyibuka Jean Paul ufite ndikugereranya iby'uno munsi n'ibyo icyo gihe nyine yari akibeshya aba bagabo bacu bari ahangaha badutegeka batuyoboye baduhaye icumbi ababeshyeka kubi iyo uberetse agapapuro aba babeshyeka kubi umunwa ntiwamushuka ariko kumwereka ngo dore ibipapuro badusinyiye nitwe twatowe za nkangara baremera rwose ikaramu irabashuka ubu rero aho ugaragaraho babereye urebye muri harya ni za 2013 2013 ni 2010 sinibuka aho bigeze gukubitwa n'abazimbabwe n'abafurika y'epfo n'ibari n'abatanzania icyo gihe ntiyari iyoboye urugamba urabyibuka ye nabyibuka ni umutwe force speciale yari mu Tanzania hari harimo abazimbabwe harimo ba afurika diside tanzania imenya ariyo yari iyoboye icyo gihe nibyo barabakubita ariko icyo gihe Kikwete yarababwiraga ati ariko mwashyikiriyenye n'abantu b'abahunzi amahoro akaboneka Kagame yaramubwiye ngo mva abaye ntabwo uzamenya ikikukubise uyu munsi urebe ni Kinyata uriya muri Kenya ni Kinyata ninde Kinyata nakurikiranye ejo bundi ndyamye ntabwo nakurikiranye amagambo ye ariko numvise ko nawe asaba ko Kagame agomba kwicara akavugana na FDL cyangwa n'abandi bose bari hanze wigeze wumva avuga azibeye ni ukubera ko nta kabaraga asigaje ntabwo yatinyuka rero nari ntangiye kugira gutyo kuvuga ngo agatsiko katitiye ubwo ni kuvuga ko nabonye titire njya kuza sinari mari katitiye kavuye mu bye ntabwo tugomba kugira ubwoba igisekeriya yadukuriye intuze yatubimburiye adukubitira imbwa ku ukabona wari wabona ukuntu ukubita imbwa ikagenda iyo ukubise imbwa igenda akabona yakagize gutyo ikabebera ntibye gufata abaturage mu muhanda abaturage bari gupfa ntibagira aho barara Jean Paul ntibagira icyo bambara bari kwiteganyiriza kugira ngo bateganye udufaranga two kurya batanafite ari kwiteganyiriza kugura isanduka y'ejo heza abanyeshuri barapfuye bari kwicwa n'inzara abantu barasenyerwa uburozi buranuma abantu barambuwe nta mutegetsi rumwe ntawe batabaza ngo aboneke abaragiye baragize gutya ngo nibaze bajye kuvuga ko bagukunda
ahubwo se abaturage bajye bagahita baprofita iyo myigaragambyo. Ntabwo bajya baprofita, nicyo kibazo, baragenda kubera ko oya. Ariko elimine ni uko tutari twavuga uburyo iriya myigaragambyo ibiteguye biragoye ko bayiprofita kugira ngo bayikoreremo ibintu byabo, niho hari ikibazo. Mu kanya nari ndimo guseka akantu Jeanne d'Arc yanditse de Warrior aravuga ngo birirwa ngo bamuka ngo nka twatubwa bita Chihuahua. Utubwa twitwa Chihuahua hano inanga, utubwa tugufi cyane ariko tugira urusaku rwinshi cyane. Gisekedi yarabateza umutego, reka mbabwire, nta mwanya nkibona muri iyi minsi. Ariko iyo ngiye kumva ati utuntu tumwe ukumva ngo ntabwo dukeneye gushyikirana na emuventi, ubundi se emuventi wibaho. Erega emuventi wani yari ni ka gatsiko nyine yavuze ka Kagame yamaze gutahuza abanyarwanda b'amabandi, ati nibabanze basubire iwabo. Nabyumvanye Gisovu ati basubire iwabo, barajya he? Barajya he? Nibasubire iwabo nyine, nuko azi ko bafite aho baba, nibasubire iwabo. Ndibuka muri icyo gihe cya Demetreze, niba Demetreze gutyo aribwo icyo gihe bakubitwaga na iriya force speciale, barahunze. Kisekedi barareba abakongoma, nuko mubita ngo ntantuze, bazi ubwenge. Abenshi bahungiye mu nkambi za Uganda, abandi bahungira mu nkambi z'u Rwanda, barabagabanye byensire. Erega bariya bantu ni bamwe, nubwo bavuga gutyo barajijisha. Barabagabanye bajya muri Uganda, abandi bajya mu Rwanda, none ngo bongeye gutera muri Uganda. Se haba mu Ruganda mu nkambi, mu ikambi y'impunzi haba mu Ruganda rucura imbunda? Baba ni ba bandi, ni u Rwanda rwari rwatashye, abareba Uganda basubiyeyo. Ariko ntushobora kumbwira ngo bakurahe intwaro zijya kurwana nk'ari mu ikambi, aho batabona ibiryo, batabona n'icyo kwambara. Warangiza ngo kwemve ngo yasubiyeyo, ko yari iri mu nkambi se, muri nkambi z'ibihugu bibiri. Bajye bajya kubeshya abahinde vrema, ntabwo bishoboka. Ariko no mu Rwanda umenya hasigaye hari ambasade, ntabwo byakunda. Ntabwo indi ngaho komeza Jampo. Urakoze. Hanyuma atagatsiko kabaye abagabo b'imitwe, uzadukirireho aka karirimbo nubishobora, kuko agatsiko ni abagabo b'imitwe bo. N'ikibeho ikibeho watinze niko kabanje rwose, abagabo b'imitwe niko twashyizeho kibeho iratabaza. Hanyuma Black Rivers ati ni Kenyatta, yes, elimine wari ufite rezo koko ni Kenyatta ati kuko niwe ushinzwe iby'imishyikirano ya Congo, Ruto yarabimuhariye. Wara merci Mventura. Nta muntu n'umwe utazi ko ari umunyarwanda, n'aba bazungu bari ahanga bamaze kumenya neza yuko Mventura ari abanyarwanda, bije n'abanyarwanda. None se Jean Paul, uyu mugabo ufungiye nirahe? Niba ari witwa Ntaganda, umunyarwanda sisi majoro general ahubwo? Oya, jye muheruka ari majoro, simbizi, ntabwo nakurikiranye. Jye muzi imbere icyo gihe, umenya menya ari majoro, sinibuka, simbizi, menya ari majoro. None se yakomokaga Kongo? Ikintu ugomba kumenya, majoro uriya mu majoro nuze Ntaganda ntabwo yigeze menya nta gisekuru agira muri Kongo, keretse nk'abandi bagiye ba sogokuru n'abandi. Ariko nzi neza ko nta n'igisekuru agira i Bugande, nta n'icyo agira muri Kongo. Iwabo ni mu majyaruguru, hafi aho ngaho ni mu Ruhengeri gutyo, sinibuka. Niko najyaga mbyumva. None ko yanaburanye ejo bundi akabyivugira, baherahe bavuga ko ari abakongomani. Erega ntabwo tuzajya duceceka kubivuga. Ntaganda we arabyivugira, ni umunyarwanda, gisirikare cy'u Rwanda. Uyu mugore murumva agahinda afite, bamwiciye umugabo. Uyu ntuza nawe atangiye kwivugisha ngo abashyikiraza bamuhitane iki? Ubwo wowe nturanga umugore wa Dr. Fabien turamushinganisha, naramuka arwaye akanapfa ni wowe uzabibazwa, kuko ni wowe umaze kugaragaza yuko ufite inyota y'imitungo ye ufatanyije na FPR. Ndabizi ngo ukora ugushaka kwa FPR, si wowe wabyivugiye se?
gukora ugushaka kwa FPR irimo inenga aho gira icyo bivuga ariko nk'ibintu biba bimbabaje njyewe rwose kumva aho abanyarwanda basigaye bicwa bubwa muri kiriya gihugu cy'u Rwanda leta ikabigiramo uruhare abavandimwe bakagambanirana abantu babyaranye muri batisimu abantu bakuranye bareranywe bahanaga business bakaba barimo kwicana kuriya barangiza bakajijisha bagakomeza kurindagiza abantu jambo ni ryawe none se ko mu biciwe nanjye ndimo nta ndabahojeje utishwa gonzwe bamuburuzi udaha uburozi baramunyuruza nta rupfu rutu rundi kizitera yarabiririmbye urupfu nta rupfu rutu rundi ibyo uyu mugabo yazize niko rwigara bamutwaye sinzi ko mubyibuka nirwo n'abari abakapiteni ba kayitari yazamutse agiye kwita barapfa nibwo abasaza bacu bambutse hakurya barabagambanira ngo bagiye kuneka umuntu ajya kuneka ari umudiplomate ahantu yabaye aba nibo bari abasaza nta aba bakozi bose wenda ni ukuvuza uriya ngo niwe uzamwica nkuko ariwe wishe ubungubu abantu bose benshi bo mu gace na majoriti abicanye hari abari muri za ambasade hanze n'abaruzi abicanye ambasade zose ziri hanze y'igihugu cy'u Rwanda n'abaruzi n'abicanye reka nguhe nk'urugero wenda nkivuze gutyo ukajya mu reka nguhe nk'urugero urugero wenda mu gihe twari ndibuka ryarira nitwe yari Imana ishobora byose i Bujumbura umugabo witwaga Nyaruhirira wakoraga muri ambasade icyo gihe wari umuzi waramwumvaga yego ye cyane Nyaruhirira ntiwari ntiwari kunyerera ukamugwaho yari umukozi icyo gihe wa ambasade ndi icyo gihe yagiye numva icyo gihe ari konsi ya ambasade hari ibintu tugenda twibuka buhoro buhoro aho mba ashaka kuvuga ngo ntibikajye bitangaza abanyarwanda bajye bareka tubivuge uribuka uburundi ntibwari bwabafashe neza hari icyo batadukoreye tujyayo twigayo tujya iki Nyaruhirira abana n'abayobozi i Burundi abagambanira kubicisha uribuka ko imbunda bazisanzwe mu rugo urabyibuka icyo gihe cyane rwose bazisanze mu rugo ariko abantu benshi bari hariya bagiye bavuga ngo FPR irabagambanira bapfa rupfu rubi ngo ni za maneko ngo za aba bahamba ni urupfu abari abayobozi b'agatsiko ni urupfu ntabwo ari abantu urujya ugenda n'umuntu wo mu gatsiko ujya umenya ngo ni urupfu umwanya wose urapfa urupfu rero nta parado rugira urupfu ntirugira ni nta mpongano y'umwanzi bari abantu nta mpongano y'umwanzi mugeze mwumva muri jenoside bariya niba nta mpongano y'umwanzi mu bantu b'ikiremwa nyarwanda ubu mbonye ijambo noneho nari nararibuze bwa buhiri bwicaga abantu muri jenoside bakwita ngo nta mpongano y'umwanzi nta umuntu watsinguye buriya nta gatsiko ari nta mpongano y'umwanzi ibi rero twe kubitindaho ngo tujye kure cyane buri muntu wese namenyere ko agatsiko ari umwanzi we namenyere ko agatsiko gahari ngo kamwicire ikibondo kuva utari mu gatsiko igitego karakwica kakwicira ikibondo kakwicira inshuti kakwicira uwo mwabyaranye kakwicira uwo muganira neza kakwicira umuturanyi ni igihe rero cyo kukarwanya nutarwanya urupfu urapfa nawe ntabwo ushobora urupfu tujya tururwanya tukivuza twanga tugapfa ariko hapfa uwagapfuye ntidushaka umuti wo kuvugira agatsiko duhereye no kubiriya bibondo aya majoro turara
ntabwo ari umwanya munini si umwanya umuntu afite nk'ubu ngubu mu by'ukuri urabona ko nari ngiye mu kanya hari ibintu agomba kuzatanga ejo mu gitondo ndavuga ngo reka mbanze mbishyire hariya mbere mugenzi wanjye uri hafi aho abishyira ku ntunzi waba ugomba kubishyira uyu munsi umunyarwanda wese ntarare rugunda abe umunyerondo w'ubuzima bwe abe umunyerondo wa mugenzi we arwanye agatsiko n'abagakomokaho ntabwo duteze kuzakira kariya gatsiko umuntu adashyize mu biganza bye ko ari inshingano yo kukarwanya banze baguhagurutse byange upfe abandi bazima ntabwo bazica abanyarwanda ngo babamare barabagejeje ariko ntabapfira gushira hari igihe igitondo kizatangaza kandi si kera ngira ngo mbwire abaresisita bose udafite amafaranga atange igitekerezo kuko amafaranga twese ntituyagira udafite amafaranga atange igitekerezo udafite igitekerezo atange umwana we ku rugamba wo kubohoza agatsiko wo kubohora igihugu ngo akirukane kuri gaza ese uyu ni nde wasabye uyu mugabo ni nde uyu mugabo niwe nyakwigendera dogiteri twagira mu ngufu abiri shaba mu ishuri rw'imbwa shaba ubona ko ntari umugabo w'imfura ni ukuvuga ngo ubu nicyo bita kuribwa n'imbwa kuribwa n'imbwa rwose ariko ntacyo bitwaye mu ijoro hari imana muri rwa rubanza rudasanzwe no mu rukiko rudasanzwe n'umucamanza udasanzwe njyavuga hari aho bizabera nta muntu uzajya n'umwenda w'amaraso y'umwana w'umunyarwanda buri munyarwanda rero umugore ahaguruke akenyere ashyireho umweko umugabo afate umukandara nimba atanawufite afate ikirere n'iriya mihimbiri yaje ikenyeza ibirere iraza iratsinda buri muntu wese afate ashyire umukandara mu nzu arwanye agatsiko njyewe rwose biba byandwaje mama numva mpungabanye ukuntu ariko byange bikunde jean paul ni uguhagarara kigabo byaba ngombwa ikiguzi byasaba bikunze tugahabwa ubutwari niyo mwije kuko ntibyoroshye gutanga umutwe gutanga amaraso ikiguzi bisaba abantu babitanga ni bake icyo kiguzi intwari z'intwarane ziyatange ngaho ukomeje ijoro ryiza urakoze urakoze yirimine urakoze